Kurigata igituba rero, ufata ururimi ukarushyira hehe? Mu gituba cy'umugore. Uzajya ugenda urigata ugakoza mu mpande zose. Aho ngaho umugore niyo mwaba mwaratanye ahita agaruka. Urabeshya. Ahita agaruka pe. Biterwa n'iki? Bigenda bigira uburyohe budasanzwe. Bigira uburyohe biriya bintu. Ahubwo se nkawe wabigukorera? Ari uko ubwo ndagira ngo utange ugereranye, ari ukonka imboro, harya nibyo bita gusakinga? Oya, biriya ntabwo biryoha nko kugushyira mu gituba ururimi. Igituba cyawe rwose nta kibazo kiba gifite. Igituba cy'abasilamu ariko ngo kiba gifite wuzu. Sha, ahubwo se udasweye igituba cy'abasilamu, ubundi waswera iki? Ni irihe banga riba ryihishe inyuma ku y'iryo suku? Akoze, reka nkubwire. Aka kanya ugiye muri toilette, urasobye, ntiwita waje, sibyo? Yego. Ni gute igituba kitari bubure kunuka? Wambaye Kotex iminota irenze 10, ni gute igituba kitanuka? Yes, tubahaye ikaze nanone. Tukaba dufite umutumirwa mushyashya, turamwakiriye, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Urongera ijwi kugira abantu bakumve. Murakoze cyane. Turi kumwe nande? Muri kumwe na Hanyuma Diane, Abel. Twagiye posture ukunda. Posture nkunda ni bend over. Bend over. Uradusobanura bend over, urabisobanura. Ak'inyuma. Ak'inyuma. Yego. Ugakundira iki? Kuki ungora ubundi wowe? Kuki ungora ubundi wowe? Njyewe ntabwo ndi kugora, nagira ngo usobanurire abakunzi bacu nabo bamenye iyo bend over, ukuntu wishimirwa nabo bajye. Ahubwo niba uri n'umukozi wo mu rugo, Eh? niba uri n'umukozi wo mu rugo utamenya bend over pe. Iyo ushyukwe bigaragariraho ubundi wowe? Njyewe ku tunyonyo twanjye, utumoko twanjye turabyimba. Ariko ntabwo tubwiye neza uburyo ngo igituba gifite ngo imyeyo dutoya aricyo kiryoha. Noneho igituba gifite insya noneho, ayayaya. Insya se buriya ntabwo ari umwanda? Insya ntabwo ari umwanda wa kintu. Biriya ni ibintu karemano Imana yaturemeye. Uradusobanurira ishusho, insya nyinshi cyangwa se udutonya? Atari tumwe turi kumera. Tumwe turi kumera. Dufasha iki mu guswerana? Uzi niba uri kudukoraho gutya gutya bisanzwe, uri guswera umubebe. Biba bimeze gute? Ikibi ni incakwaha. Ibicakwaha byo ni umwanda. Ariko udusya tworoshye, none iyo ari uturende, atari bya bisya by'inuza, harya babyita ngo niba wa musatsi uba wizinze. Injwiri. Injwiri. Atari injwiri. Ah, yari twa dusya noneho tw'irende, nta n'ubwo uwo muntu yakuva. Hanyuma twakomeje. N'ikindi rero ngiye kubabwira, bakunzi ba Wabo TV TV show. Ba TV show. Ikindi ngiye kubabwira, koga umunyu. Koga umunyu, umunyu wuhe? Yego. Umunyu wo mu nyanja? Wo mu nyanja. Urakundwa hejuru hejuru. Ufasha iki? Ubundi uzi ikintu ugufasha? Niba ukeneye umugabo wa mukobwa we, ukeneye umugabo, fata uwo munyu woge. Ufite umugabo wa mugore we, fata uwo munyu ajya woga niba ukeneye amafaranga. Bigenda gute? Uratumenera ibanga ryinshi inyuma y'uwo munyu. Umunyu ushyira amazi, woga isabune bisanzwe. Wakoga isabune bisanzwe, koga bisanzwe biri aho. Waba ufite umugabo, waba nta mugabo ufite, uri indaya, ukajya guhiga bigakunda. Buri wese ukubonye akagukunda. Umunyu wo mu nyanja ngo utanga amahirwe, niyo ushatse kuvuga? Yego. Waba ufite umugabo afite akazi, akoga uwo munyu wo mu nyanja. Hanyuma se ubwo ufasha iki mu kijyanye n'imibonano mpuzabitsina? Oya, mu mibonano mpuzabitsina ntago, cyangwa se niba ufite igituba kinuka, yamenyereye Prudence, ujye ufata za karafu navuze. Ushatse kuvuga ko Uzibize mu mazi. Ushatse kuvuga ko gukoresha prudence ibintu binutse igituba? Cyane cyane pe. None ubwo wagira inama abantu yo gukorera aho? Oya, ntabwo mbagira inama yo gukorera aho, ariko nyine ngiye kubagira indi nama yo kuzajya bafata iyo karafu bakayibiza mu mazi, amazi yamara kuba akazuyazi, bakagira ute? Bakicara ku ndobo, bagafata akadobo gasa neza, bakicara ku ndobo. Hanyuma? Hanyuma agahaguruka hashize iminota 30, igituba cyawe rwose nta kibazo kiba gifite. Igituba cy'abasilamu ariko ngo kiba gifite wuzu. Eh, ahubwo se udasweye igituba cy'abasilamu, ubundi waswera iki? Ni irihe banga riba ryihishe inyuma y'iryo suku? Akoze, reka nkubwire. Aka kanya ugiye muri toilette, urasobye, ntiwita waje, sibyo? Yego. Ni gute igituba kitari bubure kunuka? Wambaye Kotex iminota irenze 10, ni gute igituba kitanuka? Mbabarira umbwire, nawe uri umuntu mukuru pe. Mbabarira umbwire nawe, abakobwa rwose nta n'abo tugikeneye mu Rwanda. Nabo tugikeneye pe, banutse igituba. Ni ukuvuga ngo igituba gifite isuku ni hahandi n'umugabo wese azaza akifuza no kukirigata nk'uko wabivuze. Cyane. Kurigata igituba, ndagira ngo ubyigishe Abanyarwanda, ubundi bikorwa gute? Kurigata igituba rero, ufata ururimi ukarushyira hehe? Mu gituba cy'umugore. Uzajya ugenda urigata, ugakoza mu mpande zose.